Ubundi amafaranga yanjye ukaza uza kuyatora agacucu. Bite byawe, man? Wowe aya mafaranga, iki ni igihugu wa mwana we. Eh, kabanze ndebe gute. Urakina, reba, reba, reba sha, ni ku gakende mwana. Eh, ni ku gakende. Nuburetse nyine. Agakende ni Asha kimwe. Kuba ufite amagambo menshi nkajyana ikibiti. Nose k'amafaranga yanjye akushyikira, reba ukuntu kireshya. Shaba uzwiho ibi kandi ibigo bigufi nibyo bigira amagambo. Reba gusa, amagambo areshya nyine, ni ukureshya uratotomora ntugakajyana Uzi ko isura yawe iyo ukajyana uvuze itangazamakuru. bidage. Siko kavuga wajyana itangazamakuru ese? Hagiye kureba ikihe kinyamakuru? Wajyana ikamashini gare ndagasa. Nafata mikoro wivuge. Oya, fate mikoro wivuge. Ubwo ugiye kuvuga ngo urwaye malariya. Izo nkweto zose. Iyi nkweto ubwo ukaba uritonze. Wajyana iwe sizi Kigali. Oya sha, izi ni parufe. Izi ni parufe. Iwanyu. Izi ni parufe. Iwanyu nizo mwitera. Ni uduhezo nyine mba nateyemo, nturi kubibona. Iki? Oya, iyi ni kotire bikora kuri kotire. None se Indi utanyanduza. amasogisi yo kwambarira muri bote ho wayakuye? Eh, amasoso. Ese ujya musigaye mwambara amasogisi yo muri bote mu nkweto? Ati inkweto nazo ndabona ari nka bote, ariko utaranyibagiza mpa amafaranga yanjye. Hagiye iyo sura yayigurwa. Mpa amafaranga yanjye. Iyo sura yayigurwa ngahe? Iki? Uzi ko uvuga ko wabira icyuya, hakugira uba icyuya akamaro kavidanje. Ariko reka nkwaze akagabo muri se urakagabura nta kibazo mbwira. Rebera izuru ryajyana ikijumba bakandagiriye ku gishanga. Ijoro ryanjye wajyana ikijumba bakanagiye ku gishanga, dore ubwo twajyaniye imodoka ya Scania yarukandagiye. Ese ko umugendesha isura yawe ntabwo waba usa Ubwo n'igitera? rutwe rungana gutya, ubwonko bw'imodoka irukandagiye yakomeza ntibigere n'icyo ruba. Umunwa wajyana, uzi ko uwo munwa wajyana ikirombe cya zahabu? Ko karaseka amatwi, umunwa ukagera mu matwi. Ya. Ese shaka kuki uvuga unegura amatwi y'izunza? Ni ukubera ko ufite manini cyangwa ni ukubera ko usa nk'ikibata? Si impamvu wo kuvuga ngo titurumbuka nkaho uri kunywa amazi, ni iyihe mpamvu kagahungura? Igihe wamereye nta nubwo uri mpamvu. Ufite n'agatuza ya. Wowe ntukajye ugira Kari hehe? ibi ngibi baribaga. Yesu, wajyaniye Ibi baribaga. wajyaniye impuri zikuze. Kandi utankora ugahita ujya muri Izo koma. nizijya Satani atereraho. Utankora ugahita ujya muri koma. Jewe Utankora. uzi imbaraga mpagaze. Umutima urahera. Umutima urahera nuhora. Nuburetse, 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 twumvikane, twumvikane. Ongera uvuge. Nyine. Ongera uvuge. Oya nyine, gusaba. None se buriya wagushyingura ugasanga amafaranga aho nasize ntabwo byaba ari byiza? Nabwo wayajyana, nabwo wayajyana, ariko kugira ngo ukingure. Oya, nkubonere ngari. Uri kumva akagabo? Nkubonere ngari. Ako bugabo bw'imbwa. Akagabo ni siko. Ni ukubona akagabo ari karekare gusa. God have mercy Oya, icyo nzaza nkoresha nkajya mbakubita ibuye ndikije ndanarigendana, nkajya mbakubita ibuye n'igite n'itanu. Yajyane sha, yajyane. Nkajya mbakubita ibuye. Nakurimba igihumbi kizagukiza akarindagira. Guhera none ndahita ntanga no kujya nkora God have imyitozo mercy ariko reka upon us. ntare. Yajyane sha, tuzahurira ahandi na Tuzongere duhure n'amezi agatuza. Tuzahura ndi kumwe na Nzagukubita iryo ryinyo ryari muri nk'isuka yavuye y'ibihanga. Genda yajyane katusha karindagira. Utangiye kunyura, utangiye kunyura. Ubu uri muzima ushobora gukora kwirukanka. Kandi wowe Ahambirwa. Siko kari kajyanye wa.